Umva. Ngaho ndi. Abagore twararushye, twararushye. Ntuzi ko cyari ngira kubishiraho. None ntabwo ari wowe wamujyanye? Yarijyanye, ari kusasi ku ishuri. Ubundi Ese mada, icyo ni ikinyabupfura iwanyu bagutoje, kuza winjira mu nzu z'abantu utanasuhuje abo usanze? Olivier yasaze arinda kundya, none nawe uri kuntera pressure yindi. Mani, ufite inamba yanjye, mwuhe n'iya kabiri se basi ujye umpamagara ngo amafaranga niba ari gushaka akubu ucecetse umubikira ibanga. Ibaze noneho mama ubimenye ko ari njye watwaye. Icara tukubwize ukuri. Ariko umugabo mwe nakumena nawe, ntukajya unsakuriza. Ibi byose ni wowe. Wintukire umwana. Papa, ngandebera, ndebera. Byose ni wowe. Ndi kuguti, papa yagukubita, urabizi none. Mugiye kumfatanya rero, mugiye kumfatanya nanjye nabivamo nkagenda. Nanjye nagenda. Ugasiga. Wagiye aka kanya, niba mimi mubusanga. Njye nanjye hese wowe wavuye, ntabwo ubona iki ko ntawe uri mugore usize. Mwihorere, ubwo aratangiye. Arararara, Nibyo munyakire. Usanze naravuguruye inzu zabaye Nibyo inzima, mwakire. waransize mu byondo ngo ngende. Wese uri kubimucyuriramo. Gutanga angana. Shiri, se ubwo ushatse kuvuga ko Escobar mu rugo rwanjye habuze icyayi n'isukari? Ntabuze icyayi n'isukari. Umaze kumpa amafaranga angahe? Shiri, amafaranga hariya saa hariya umunsi naguha amafaranga. Reka nkubwire, mu kabati nta mugati urimo, nta bureba, ntacyo. Uri kumbwira ngo icyayi. Na se sheri, 200,000 naguhaye muri kiriya cyumweru gishize, umbwiye ko aka kanya waba ubimaze. 200,000, urumva? Gukundana umunsi ibere rimwe. None se mama, ngenda mwanga kubona ameze gutya, biransibye kuba mfite mukuru wanjye kwirirwa. Reba ibikureba, jya udeka. Ubu ngubu ibi ngibi ntabwo bindeba rero, ntabwo bindeba, ntabwo bindeba. Ntunsindire. Bitwaye? Mumeze mute? Ndabona mwese mwahageze, nizere ko muri sérieux, akazi mujemo mukazi. Ntabwo nkeneye ngo muzakore ibintu musige ibimenyetso. Nimba ukoze ikintu, ugikora ugihanagure. Nta buhubutsi mu kazi kacu. Iyo ujenjetse, polisi iragufata, kandi nta gushyira mugenzi wawe mu byago. Ijisho rya mugenzi wawe ntabe ijisho ryawe. Birumvikana? Bisobanuye yuko akazi tugiye gukora n'amaraso arahameneka. Hanyuma se boss, se amafaranga tuzaba tuvugana bite? Amafaranga, uko murangije akazi. It's okay. Okay. Kandi ugomba gukorana ubwenge mu kazi kose ukora, ugatekereza: ibi ngiye gukora ni ibiki? Nimbikora nabi biragenda ute? Sibyo? Iki gihugu cyacu kirimo polisi nyinshi. Ejo bundi n'ejo bundi ukoze agakosa gato bagufata, waba udushyize mu byago. Nkeneye gutunga umuryango wawe, nanjye ngatunga uwanjye, kandi nkeneye ubwumvikane mu kazi. Siko bimeze? Mu kanya gato ya mugenzi wanyu nawe agiye kuza, muzajya mukorana n'abayoboye. Cara aho ngaho. Bose abahungu bite? Kuryama. Abahungu bose ko bareba uzakorana. Mbega Saidi, urakinkubitiye mu nzozi. Ubundi ubu ntiwenda kuza we. Ndagukose nzakubwira ko uyu mugabo yavuye he koko. Nze muhamagare. Twumva inama twayirangiriza aha, ubwo nzajya mvugana n'ubahagarariye ababwire uko ibintu bimeze. Twumva nta kindi kiri ufite ikibazo cyangwa imbogamizi. Kamuhamagare. Ariko azamena umutwe. Ha! Nzaba ndeba ukuntu bagundaguranye karagikubise. N'abana ntibaramenya ibyanjye. Ha! Kanumve. Bano ndengere. Uraho Sayi? Amakuru. Turashima Imana cyane. Abana bacu bameze batera. Abana baraho pe. Nabuze ko mbageraho, nabuze ko njya babandigahiga. Yego. Uzagerageze uze nyabo. Yego, urukundo ni rwose rwo wadusigiye pe. Nuko ndabakumbuye, ndashaka kuzaza kubareba. Gira uzaza, ahubwo uzaza ryari? Yasikongera, ariko numvise amakuru atari meza. Amakuru ameze gute se kandi? Washatse akabutazi. Igihe maze ndi ku kazi ugenda kuzaza gukanzu nareba nabi nka n'agaturitanye. Oya pe, baragushuka yewe. Abagabo si ukubizi koko, njye nkunda abagabo. Nari nzi ko wabaye feke rwose. Nibishywa banjye baba baje kunsura bakagenda. Uzi ko mfite n'agafoto kawe mu ntoki? Yego. Wambaye wiziritse fresh. Nari nkukumbuye, ndakurota nyine. Sawa urakoze. Ko numva uvugira ku mutsi w'iryinyo. Oya sawa, amayinite ashizemo. Nikozeho. Rya cyangwa ubyihorere. Chérie, urumva umeze ute? Ibyishimo ni byose, imva si nabikubwira gutya kuba baratandukanye cya kibazo cyane cyane bacamo, umva ibyishimo ni byose rero turi kumwe, ibintu byose ndabyibagirwa. Iri joro se ryari rimeze gutya? Sha bireke, ryakeye vuba maze twiyongeze. Genda se. Nabyemera, urabizi n'ukwezi. Nakuma. Reka genda. Cyabireke. Ubwo hari igihe iyo ndi kubona ibintu byiza turi kugirana, nkibuka cya kigoryi cyanjye ngo nawe nshimana kikukumana bashyira yaba ameze nkawe. Genda, umugabo mwiza. Cyane rwose. Cyane. Nzi gutanga keya, gufata neza abagore, reke kiriya. Ngo nagufashe neza wanyuze. Mu gihe tumaranye, reka nkubwire, umva, so nabikubwira bike. Byari byiza. Ujimana we yazaga anesha umutwe, yanuka mu buki mubiri, turyama dutongana, buri wese aryamira n'undi akaryamiriye. Njyewe ndashaka kumukwibagiza burundu, ntukajya uvuga sikubani. Ase mari, mbwira, umurane wawe ngo bimeze bite? Kandi ntago ubizi mana, afite umushushu, wumve ngo cyakoze arashimishije, ni akaboga. Gushimisha se mani, nta n'ikintu Gusa amarira mfashe wowe. Utazamwereka bibi kuko yahita agukunza, urabizi. Sha, nashaka azajyane kuko ubu nta n'ikintu. No, nyine wumva uhaze. Mani, ntabwo ubizi wowe. Sha. Itwarire. Ndabwihore. Imana itwarire. Njyewe se Mana Oya, yanjye, mbwira, ntabwo mbwira, nabyizeye. oya, mbwira muguye. Oya, sawa, mfite siko memory card yanjye ya telefone yuzuye. Ngo byabaye kura. Imodoka yanjye yaruzuye kandi ntabwo njya nendeka. Mani, ntabwo ubizi ukuntu ubu ngubu muri iyi minsi bisigaye bimeze. Mbwira mani. Ese ejo bundi Nta kwa kintu Karusi wari ugiye? Ryari? Igura. School. Siko numvaga mani. Nari ngiye guhura n'undi utari uri. Usigaye mfite ifamu yawe none. Imbere cyane ariko. Mbwira Ubundi ngo ninde sinabona. Ariko none biba byiza iyo uri mu kibuga ukagira backup. Reka. Ibyo bimera. Usigaye mugenda backup. Nta makuru ufite wowe. Ugakina Aba, ufite Nicole. backup wowe se. Ibyo si subiza. Wowe ni imbere cyane. Aya sinavuga. Have sha. Batazampfunga. Aya. Subiza. Ibyo baby. Niwe chéri, yego sha, maze ibyo nibyo nifuzaga, bireke. Yego. Hari n'ahantu nshaka kujya kukwereka sha, heza. Hehe ubwo? Ndaza kuhakwereka, ni surprise. Eha. Sha, urantungura wowe, buri munsi utuntu twawe duhora ari dushya. Ndagukoma. Cyane, fresh. Ndarenze. Bireke. Anshyizemo akantu ka sinzi. Yari abirenze. Ariko basi nyine wowe nabikunze cyane, wumve ngo byari wane. Ni ukuri kw'Imana. Aho urabyumva, ibintu aba ari isukari nyine iyo uri kumwe n'umuntu ukwitayeho, cyangwa no kwibagiza bya bindi byose umuntu aba yaranyuzemo. Umva, harimo différent n'uwa mbere, siko wagira ngo. Cyane rwose. Cyane izuba sha. Urugamba. Ndabona ameze neza da. Sha, byiyorere. Sinazi ko mimi mani twamubuze. Mve ngo ni danger. Ariko maze iminsi numva amakuru. Amakuru se y'iki noneho? Ariko njye nta n'ibyo narinzi. Numva amakuru ngo Mimi yarabuze, uri behind yabyo. Ushatse wagira akatubwira tu. Ako Joe, nawe koko. Mbese niba wamuburishije? Nawe koko nari nizeye. Yego. Aho kugira ngo Njyewe ntabwo njya nizera umwana w'umuntu, wapi. Iminsi n'iki cyabitubwira ko atari byo? Basi tubwire. Ni ego umugabo se yagiye ko mbona usigaye wambara uko wishakiye ma? Ibirori byaranze mwana, ahubwo nari nje kukureba. Naba nawe. Ndabizi ko wajyaga undangira akazi nkibonera amafaranga, ahubwo bimeze bite ko udaheruka kumpa akazi? Nanjye nahomyeho. Ese wowe byagenze bite? Ahubwo ceceka, uzi ibintu byambayeho? Sha, ntabwo mbizi. Ubu ndi ku rugamba hahandi, sinzi ukuntu nzarwana nambaye, niba nzambara ipantaro, niba nzambara ubusa, niba nzarwana ngaramye, byarancanze. Byakugendekeye bite se? Aha haje akagabo, umva umbikire ibanga, umuntu wudode. Umva ahubwo. Uramenye. Ndabugira gutya. Sawa. Kumenya ubundi ukora iki? Nkora akazi. Ukora akazi katagira izina. Ese mu byo nize mani harimo akazi? Harimo akazi? Yego. Wize ikigo wigaho ndakizi, ahubwo n'ejo bundi master yarampamagaye ambwiye ko ku ishuri nta kibazo gihari, amafaranga yose yishyuwe nande. Sister, urambeshya? Nta kibazo. Ari amafaranga ni menshi. Ari amafaranga ntabwo umufundi yayakorera. Nanjye ntabwo nakubwiye ngo ndi umufundi, nakubwiye ngo ndubaka. Ndetse niba wubaka, wubaka iki?